uhagutamo buri kantu cyangwa buri nguni oya kandi banywa B1 gin numva ngo itera kanyauga ndashaka kutayunywa none se niba atari banga kukimubwiye buri nguni ukamwanga yanyica ariko nayo yabikora nk'umusportif utameze umwuka ariko uburyo umwihakanya wagira ngo mwegeze guhura ya ni inkuru ndende cyatubwira ubwo mweruka kuryamana byagenze ute meze umwuka nk'iminota itanu sinzi kugira ngo umuntu avuge ngo wenda ngo ni indaya hari n'umuntu ubona ushyize amaherena menshi cyangwa atatu buri wese abifata uko abishaka ariko nayo nkurebye mbona usa nk'ukunda guhura n'abagabo abagabo ni ibisanzwe ese sindi umuntu urahura noneho mukanaryama cyane ushobora kuba uri indaya mva ijana ku ijana ku ntunguye n'ukuntu uri mwiza ufite gahunda se ahubwo we njye nakumena bimwe bibi yego cyane njye ndi mubi ako nta gahunda afite nahise ufite gahunda nta gahunda nayo to muri ino minsi byarananiye nta musore muziranye abasore bo ni ikitarabuza barahari kandi babizi tume nimero zabo ubundi se ushaka abasore bameze ute bafite ingufu ushaka abafite ingufu bashobora gukora nk'amatora atanu cyane uhagutamo buri kantu cyangwa buri nguni oya kandi banywa B1 gin numva ngo itera kanyauga ndashaka kutayunywa none se niba atari banga kukimubwiye buri nguni ukamwanga yanyica ariko nayo yabikora nk'umusportif utameze umwuka ariko uburyo umwihakanya wagira ngo mwegeze guhura ya ni inkuru ndende cyatubwira ubwo mweruka kuryamana byagenze ute meze umwuka nk'iminota itanu tushatse kumbwira ko ari B1 yonyine ibikora cyangwa yanyweye B1 gin arenzeho n'utunini twongera akanyabuga banza yari yabanje kubikurikirana ntarahagera se byatwaye igihe kingana ute kugira ngo wisange we nawe mwaryamana nta gihe byafashe ni akantu gato cyane none se ubwo byagenze ute kugira ngo agufatishe nabona nawe umutipe akubwiye ngo ndagushaka none se ni ngombwa ngo muryamana gukora ibyo bintu ese uba uri mushiki we mama ugiye gusenga se none se yaguhamagaye akubwira gute ndagukeneye ni ibintu bisanzwe thank you ku muntu urebye icenje akayangeza ndagusaba gukanda subscribe ugashayinga ugakanda na comment kugira ngo video tuzadushyiraho ujye uzibonera ku gihe.